Ijambo ry'Imana riradutegeka, haleluya. Ijambo ry'Imana riradutegeka rivuga ngo Mana yacu ihabwe icyubahiro. Ibyakozwe n'intumwa umurongo wa 22, haleluya. Umurongo wa 22 baravuga ngo none niki gituma niki, haguruka ubatizwe wiyuhagira ibyaha byawe wambaza izina rye. Tugomba kwambaza igihe cyose cyo mu mubatizo, tugomba kwambaza izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Pawulo yihana bamutegetse kubatizwa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, kuko niwo mubatizo w'ukuri, niwo mubatizo w'ukuri wanditse muri Bibiliya. Nubwo bashatse kubihindura nyuma, bari barabujije kubatiza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ariko igihe kirageze ngo abantu benshi bamenye yuko umubatizo nyakuri ari mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Petero, tureka dutangire ku murongo wa 44. Petero akivuga ibyo, umwuka wera amanukira abumvise ayo magambo bose. Abizeye bo mu bakebwe bajyanye na Petero barumirwa bose, kuko n'abanyamahanga nabo bahawe umwuka wera akabasutsweho, kuko bumvise bavuga izindi ndimi bahimbaza Imana. Maze Petero arababaza ati, abangaba bahawe umwuka wera nkatwe, ninde ubasha kubima amazi ngo batabatizwa? Ategeka ko babatizwa mu izina rya Yesu Kristo. Baherako baramwinginga ngo amareyo iminsi. Baherako bagira bate? Babatizwa mu izina rya Yesu Kristo. Babatizwaga mu izina rya Yesu Kristo. Ngo maze ngo baramwinginga rero ngo amareyo iminsi. Bari baruzuye umwuka wera ariko batarabatijwe. Reka turebe mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umurongo wa 19 ngo hari abandi rero, haleluya, ngo bari barabatijwe ngo ariko ngo batafite umwuka wera nabo, ngo ariko ngo Imana yabagiriye ubuntu. Mu igice cya 19 umurongo wa 1 wa 5 wa 6 haravuga ngo Apolo ari Korinto, Paulo anyura mu bihugu byo haruguru, asohora mu Efeso, asanga abigishwa bamwe, arababaza ati, mwahawe umwuka wera mugitangiye kwizera? Baramusubiza bati, ntabwo twari twumva yuko umwuka wera yaje. Arababaza ati, mwabatijwe mubatizo ki? Baramusubiza bati, umubatizo wa Yohana. Pawulo ati, Yohana yabatije umubatizo wo kwihana, ababwira abantu kwizera uzaza hanyuma ye, niwe Yesu. Haleluya. Babyumvise batyo babatizwa mu izina ry'umwami Yesu. Aba bari barabatijwe na Yohana, barongeye babatizwa ubwa kabiri. Ni ukuvuga ngo umuntu wabatijwe akaba atarigeze yuzura n'umwuka wera, akaba azi yuko akeneye yumva muri we koko akeneye kubatizwa, yakongera akabatizwa ubwa kabiri. Haleluya. Imana yacu ibahe umugisha. Ahangaha rero ni uduce tumwe twinshi, hari henshi havuga ko tugomba kubatizwa mu izina ry'umwami wacu Yesu. Ushobora gusoma Bibiliya yose, nta hantu, nta muntu wigeze abatizwa mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera, kuko Data ni titre, Umwana ni titre, kuko nawe uri se, uri umwana, kandi ushobora kuzura umwuka wera. Ariko reba bari buzuye umwuka wera babatije mu izina rya Yesu Kristo. Abari barabatije umubatizo wa Yohana bataranigeze bamenya n'umwuka wera, barongeye barabatizwa ubwa kabiri mu izina rya Yesu. Uvuga ngo niba barabatijwe nabi, ushobora kongera kubatizwa. Imana yacu ibahe umugisha. Ubu tugiye kuvuga ijambo bita Grand Commission. Grand Commission ni igihe Yesu yabwiye intumwa ngo mugende bigishe ijambo ry'Imana, mubatize abazemera bazakizwa, mubabatize mu izina ryanjye, mu izina rye
yasabye ko babatizwa. Ntabwo yigeze avuga kuko iyi Grand Commission yo muri Matayo 19, iyi Grand Commission yo muri Matayo 19 niho hantu honyine havuga ngo mu izina ry'Imana Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Urebye mu mateka usanga uru rupapuro rwaciweho muri Bibiliya, muri iyi konsili ya Niseya, igihe bari kurwanira bashaka guhindura Bibiliya. Barukuyeho barabujije abantu gukorera kubatiza mu izina rya Yesu, bararuhindura baruvanamo. Ubwo bongeye kurwandika bundi busha barusubizamo, ariko bakurikije noneho amategeko mashasha yarahari. Niyo mpamvu iyi Grand Commission niyo mpamvu ari agace kanyuma. Ushobora kubireba kuri Google, ukabireba kuri internet, muri banditseho barahandika, baravuga ngo abantu ngo nibabatise mu izina ry'Umwana n'iry'Umwuka, ni rya Data n'iry'Umwuka n'iry'Umwana. Barangije barabwira ko hari Imana itatu, hari Imana Mwuka, hari Imana Data, hari Imana Mwana. Barangije kuko Abaroma bari bamenyereye kugira imana zitandukanye, ariko ijambo ry'Imana rirambwira ngo mu gitabo cya Deuteronomy, mu gitabo haravuga ngo umva Isirayeli, Imana yawe ni Imana imwe, ni Imana imwe. Mu gitabo cya muri Bibiliya hose hatwigisha ko hari Imana imwe, ko ari we Yesu Kristo, ko ari we Yesu Kristo. Niyo mpamvu rero muri iki gihe tutagomba kuba injishi, kuko Yesu yaravuze ngo kuza kwe ni kuba hafi, ngo tekinoloji zaba nini cyane, ngo amabanga menshi azahishurwa, ibintu byinshi bizamenyekana. Tugomba kumenya, ntitugendere mu giho, ntitugendere mu mwijima, ngo tugendere mu Kigali ngo abantu barimo kugiye, ngo natwe tugiga abantu dushishose, turebe ibyanditswe, tubisome, tubisobanukirwe. Mureberera ahantu muri Mariko nawe yari ahari igihe Yesu yazamukaga asubira mu ijuru. Mariko ibyo yanditswe, wiyuhagira ibyaha byawe, wambaza izina rye. Tugomba kwambaza igihe cyose cyo mu mubatizo, tugomba kwambaza izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Pawulo yihana bamutegetse kubatizwa mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, kuko niwo mubatizo w'ukuri wanditse muri Bibiliya. Nubwo bashatse kubihindura nyuma, bari barabujije kubatiza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, ariko igihe kirageze ngo abantu benshi bamenye yuko umubatizo nyakuri ari mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Reka dushake ahantu intumwa zabatijwe zose zibatizwa mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Petero, tureka dutangire ku murongo wa 44. Petero akivuga ibyo, Umwuka Wera amanukira abumvise ayo magambo bose. Abizeye bo mu bakebwe bajyanye na Petero barumirwa bose, kuko n'abanyamahanga nabo bahawe Umwuka Wera akabasutsweho, kuko bumvise bavuga izindi ndimi bahimbaza Imana. Maze Petero arababaza ati, abangaba bahawe Umwuka Wera nkatwe, ninde ubasha kubima amazi ngo batabatizwa? Ategeka ko babatizwa mu izina rya Yesu Kristo. Baherako baramwinginga ngo amareyo iminsi. Baherako bagira bate? Babatizwa mu izina rya Yesu Kristo. Babatizwaga mu izina rya Yesu Kristo. Ngo maze ngo baramwinginga rero ngo amareyo iminsi. Bari baruzuye Umwuka Wera, ariko batarabatijwe. Reka turebe mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa umurongo wa 19, ngo hari abandi rero, haleluya, ngo bari barabatijwe, ngo ariko ngo badafite Umwuka Wera nabo, ngo ariko ngo Imana yabagiriye ubuntu. Mu igice cya 19 umurongo wa 1,
wa 5 n'uwa 6 haravuga ngo Apolo ari Korinto, Pawulo anyura mu bihugu byo haruguru, asohora mu Efeso, asanga abigishwa bamwe, arababaza ati mwahawe umwuka wera mugitangiye kwizera? Baramusubiza bati ntabwo twari twumva yuko umwuka wera yaje. Arababaza ati mwabatijwe mubatizo ki? Baramusubiza bati umubatizo wa Yohana. Pawulo ati Yohana yabatije umubatizo wo kwihana, ababwira abantu kwizera uzaza hanyuma ye, niwe Yesu. Haleluya. Babyumvise batyo babatizwa mu izina ry'umwami Yesu. Aba bari barabatijwe na Yohana, barongeye babatizwa ubwa kabiri. Ni ukuvuga ngo umuntu wabatijwe akaba atarigeze yuzura n'umwuka wera, akaba azi yuko akeneye yumva muri we koko akeneye kubatizwa, yakongera akabatizwa ubwa kabiri. Haleluya. Imana yacu ibahe umugisha. Ahangaha rero ni uduce tumwe twinshi, hari henshi havuga ko tugomba kubatizwa mu izina ry'umwami wacu Yesu. Ushobora gusoma Bibiliya yose, nta muntu wigeze abatizwa mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera, kuko Data ni titre, Umwana ni titre, kuko nawe uri se, uri umwana, kandi ushobora kuzura umwuka wera. Ariko reba bari buzura umwuka wera babatije mu izina rya Yesu Kristo. Abari barabatije umubatizo wa Yohana bataranigeze bamenya n'umwuka wera, barongeye barabatizwa ubwa kabiri mu izina rya Yesu. Ni ukuvuga ngo niba barabatijwe nabi, ushobora kongera kubatizwa. Imana yacu ibahe umugisha. Yesu abonekera abigishwa be, ngo hanyuma ngo umurongo wa 12, kadutagira umurongo wa 12, ngo hanyuma y'ibyo Yesu abonekera babiri muri bo afite indi shusho, bagenda bajya imusozi, nabo basubirayo babwira babandi, nyamara ntibabemerera nabo. Ubwa nyuma abonekera abigishwa be 11 bicaye bafungura, abagaya kubwo kutizera kwabo no kunangira imitima kwabo, kuko batemereye abamubonye maze amaze kuzuka. Arababwira ati mujye mu bihugu byose mwigishe abaremwe bose ubutumwa bwiza, uwizera akabatizwa azakiza, ariko utizera azacirwa iteka. Kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi, bazirukana abadayimoni mu izina ryanje. Kuko yari yarategetse ko mu Bakolosayi ati ibyo mukora byose mukore mu izina ryanje. Ibyo kubatizwa rero mu izina rya Yesu. Ntabwo yigeze avuga ngo mu izina ry'Umwana. Ahangaha Mariko, ubwo rero abantu bakira urupapuro bibagiwe guca urwa Mariko, ubwo bibagirwa no guca mu byakozwe n'intumwa, aho Petero yabatije 3,000 mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, arongera abatiza 5,000 mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Imana yacu ibuhe umugisha. Yari umukozi w'Imana mwene so Levita Asumuta. Ngo hayikase kuri Regis Channel, niba ari ubwo bwa mbere. Ikiganiro cya mbere kizakurikiraho ni topic yitwa amarembo abadayimoni binjiriramo. Imana yacu ibuhe umugisha.